Aya bazi uri wa muntu ukunda kwicara kuri écran yawe cyangwa mobile phone cyangwa ahandi hose urebera agafilime, hahandi uba wicaye utuje, uri kurelaxinga gake gake, wirebera akamovie. Iyi ni filime nziza y'ubwenge, filime utuntu tw'utumoto tw'utubaheke, filime irimo utuntu tw'utumanyeri iteguranywe ubuhanga. Nimba nawe uri umuntu ukunda kureba filime zimeze utyo, iyi filime ntigucike. Iyi filime yitwa Bike. Iyi Bike ni filime irimo gutrendinga cyane, nta gihe kinini imaze isohotse. Njye ubundi ndaza nk'intumwa nkakwaupdatinga kuri filime nziza z'ubwenge zitamaze igihe kirekire zisohotse kandi zirimo gutrendinga cyane kuri izi mirongo. Nimba aribwo bwa mbere, kora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana buri munsi nk'updating ndetse no ku yandi makuru agiye atandukanye harimo kubica cyane cyane hirya no hino ku isi. Njye nitwa Future Boy cyangwa Dream Boy. Kora subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Yes, iyi ni filime udakwiye gucika, yishake uyirebe. Ciao ciao.